Segapapu, kutateguye ameza, sinaherutse utetse. Ndaje mama, byatunganye, reka nze mbishyire ku meza tu. Ese ubundi buriya watetse ibiki gapa? Natetse ibiryo mama. Ko kiriya kigoryi nyobewe se ko bateka ibiryo? Ndakubaza, watetse ibiryo bwoko ki? Ariko se mama, urumva ikiro cy'inyama kimwe ejo waguze cyaba kigihari? Sibye inyama nizo zigira izina, ibindi byose byitwa ibiryo. Iki kigoryi kibona aya mafaranga y'inyama yazaboneka? Niko sha, utunzwe n'inyama, ubona uri imbwa. Ubwo se mama, niba ndi imbwa, wowe uri iki kibwagura imbwa? Si wowe ubyivugiye se ubwo? Iki cyanara ugize ngo iki gapa? Ugize ngo iki? Ugize ngo iki sha? Kudakubita imbwa burya byorora imisega sha, byorora. Ayiwe ayiwe ayiwe, kubyara nabi we, kubyara nabi we. Sha, kudakubita imbwa burya byorora imisega sha, byorora. Ndakuvura. Sha. Ariko nyingurira yansone, sunsuzugure, nifitiye amafaranga yanjye. Uzabaze kapasi nyicuruza, agenda mvira aha ngaha. Muganga arizi ko ntacyo yahitorera ngo amvure ko narwaye. Muganga ni njyewe. Eh? Muganga ni njyewe. Ah, Muganga ni Ari, njyewe. uramunyereka ye. Muganga ni njyewe. Uramunyereka. Muganga ni njyewe. Nshatse kukurya sine ejo bundi wanyicaye birambabaza, ariko nabi. Cyambabarira mwana, ibisebe ntabwo hasi wege, umbabarira mwana. Ubu ngubu se mwana, ni ahantu handangira akazi k'ubu ngubu mu rugo byanze na tutazongera kuryara. Uyu munsi papa yashyuhije amazi nyine mu isafuriya, yibagirwa gukuraho isafuriya, agiye koga nayo arayoga. Ubu se tuzongera guteka gute mwana? Ariko ririya rizembe ryawe naryo, nese nuko byagenze mana? Nuko byagenze mwana, ubwo se urumva tuzongera kuryara? Muri iyi minsi nta hantu nteganya akazi, nta n'ahantu, nta na radiyo mperuka kumva ngo numve ko ari ako bavuga mu matangazo. Ariko se wowe nawe mba nkwizeye nk'umuntu wanjye ujya umenya ahantu hari akazi, none ukaba utangiye kumbwira gutyo, ubwo se nzabaho gute mwana? Umusa, muri iyi minsi hariho agashomeri, ariko icyo kibazo mera arakizi, wowe tuza araza kucyitaho. Ahubwo reka mwungura agatekerezo keza kandi n'inama atari agakecuru. Njye nari ngiye kureba agasobanuye ahantu tugende, njyewe ndishyura uwa babiri, ubutaha nawe uzanyishyurira. Hari Riyasi? Nta Riyasi, tugereye. Sawa, tugereyo Ntabwo mwana. wenda kwemera mwana kimana. Ariko nyingurira yansone, sunsuzugure, nifitiye amafaranga yanjye. Mwese gapa, niba uyafite yaba ukinguriye. Ni ukuvuze yansone, urabyanze koko? Uzabaze gapasi nyicuruza, agera aha mvira aha ngaha, ahubwo genda. Wiriwe moga? Wiriwe nawe, uje kwivuza? Aya, ntabwo nje kwivuza, ahubwo nje kwa muganga. Ese mugabo, ubwo nta kintu wamfasha? Reka nze muvure. Yaramufata ibizamini. Mugabo, ubwo hose wageze ngo ndakigara? Reka reka reka, ntabwo nyiga, ahubwo mba numva ngo ibizamini bikorwa n'abanyeshuri kandi bazabikora mu cyumweru gitaha. Si ibyo mvuze, ni ibizamini bikorerwa abarwayi. Yaramusuzuma. Oya. Ntabwo muga reka. Ufite imyaka ingahe? Imyaka yigabanuka buri munsi, ubu ngubu ndakeka mfite nk'icumi. Reka turebe. Ndabona ufite imyaka 23. Ufite ibiro bingahe? Ibiro byo ejo nari mfite 30 ariko ubu naburaye rwose ndumva mfite nka 28. Iyo umuntu aburaye ntabwo ariko ibiro bigabanyuka, ufite ibiro 30. Ufite uburebure bungana iki? Kose muga ko naje kwivuza naje ngo mbaze ibibazo. Kanigendere ngewe njya numva ngo abatekamutwe barateye, wasanga nawe uri mu mutekamutwe ushaka kuntekera umuntu. Ubone ndetse ukomanga kandi iki gihera mugoroba ugeze hasi. Yewe ukomanga. Wewe unataka nini? Nataka kazi. Unashaka kazi? Injira. Hagesha, urashaka kazi? Yego boss. Umwana ungana nawe? Aya kazi ko ndagashoboye. Nta warizera? Narize. Wize amashuri angahe? Ni menshi ariko si cyane. Nakurebye nayibagiwe. Oya mbwira amashuri wize cyangwa niba uteyazi unsohokera ahangaho ugenda. Nize university ariko kaminuza yo ntago nayize. Ye, nubwo iki? Nize university ariko kaminuza yo ntago nayize. Wa mwana niko urashaka akazi ko kunsetsa, urashaka akazi bwoko ki? Aya boss, n'indimi nazo ndazizi. Za good munangi, za bonjour, za China. Iyo nzivuze abantu bararama pe. Reka ibikabye wa mwana we. None se mwana we, ahangaha rero akazi gahari nako kurara izamu, wabyumvise? Akazi ko kurara izamu ndetse nako koza imodoka, ubwo se wagashobora? Nagashobora rwose. Aya we kame maze wirebe bizakurikiraho njye akazi ko ndagashoboye. Wowe niba wagashobora akazi ko gukora izamu, ukarara izamu ku buryo nta gisambo gishobora kwinjira ahangaha rwose, nta cyahagera. Yewe ni intare ukagomba kuguhangana nayo. Oya nawe ntabwo yahagera ndabikubwiye boss, njye akazi nje kugusaba rwose ko nagashobora. Uzagakora neza? Nzagakora neza. Akazi k'ubuzamu ko koza imodoka ko karahari. Ese boss ubwo uzajya umemba angahe? Umushahara se? Sha, umushahara ubwo rero nzagutangiza amafaranga 1000, amafaranga atarenze 15,000. Niba wumva rero uzayakorera. Oya nayakorera rwose, ahubwo yego baba ndayakorera rwose 15 nta kibazo. Ahubwo kugira ngo nkatangire meze neza, ndumva ndi burare hano nyine kugira ngo mu gitondo nkatangire meze fresh. Oya ntarebe. Niba wumva ayo mafaranga 15,000 umushahara uzayakorera ukayakorera neza, ukayakora wishimye. Oya nzayakorera nishimye rwose nta kibazo. Mu gitondo utangire nta kibazo. Oya nta kibazo ndagatangira rwose nishimye nta n'ikibazo mfite. Uze utangire ubwo ibindi nzaba ndeba akazi kawe, nzaba ndeba imikorere yawe. Ahubwo bigutangaze ko bikeka ntabwo ariko biri. Urare uruhuke ejo uzatangira akazi rwose. Sawa. Nta kibazo rwose. Muga wiriwe? Yego. Muga narenje kwipfukisha. Nakoze impanuka ndagwa, mfite igisebe hano, maze iminsi nipfukisha ku bitaro. None uyu munsi nabuze ubushobozi bwo kujya ku bitaro, nza kuri centre de santé. Muga nagira ngo mpfukire igisebe. Uyu munsi ntabwo mpfuka. Uyu munsi ntabwo upfuka. Uyu munsi? Uyu munsi ntabwo mpfuka. Niyo umuntu yaje agana muganga akamubwira ngo ntabwo amuvura. Uyu munsi ntabwo ugira ute? Uyu munsi ntabwo mpfuka. Ariko muga bari barakumbwiye. Ariko hari nimero nabonye ku rugi. Izo nimero ngo umuntu udahawe serivisi nziza ngo arazihamagara. Ndekura nihamagarire. Warangije kunyima serivisi kandi izi nimero nicyo bazishyiriyeho. Udahawe serivisi nziza arahamagara bakamurenganura. Ubu se ubundi wapfuka gute wamaze kumbwira ayo magambo yose? Wamaze kunyima serivisi nziza kandi hariya hari nimero baduhaye ngo tujye turenganurwa. Reka rero ndenganurwe, reka ndenganurwe cyangwa nawe nkuvune cyangwa ngukomeretse uziyigireho gupfuka. Ariko byajya mushimisha ari mukonsome byahatari. Ariko twose gapa baranyica. Ni wowe se? Barakwica, ntiwamwica se ko bataraguhamba. Ahubwo se hano wahageze gute? Se gapa ahubwo wahageze gute? Yego ma, wanyirukanye iwawe mpita nizera kwiyakira akazi tu. Ahubwo nawe ma sitori zawe ukuntu wageze hano. Ibi birakabije, aho ugeze hose ndahagusanga. Rwose njyewe rimwe aranyica gapa. Ndakwica. Ariko nshaka iki Hansoni? Niba mwica se ko bataragushyingura mwana. Ese uko nyiyenza aho baho. Ese papa numva uri kuvuga nabi. Ubona nanjye mukira yamara akazi ngo n'igishinzwe byo guteka hano mu rugo. Ntabwo ari ukukubwira nabi mwana. Tujye tuganira ariko nkawe nk'umuntu. Gusa wowe nta nubwo ujya uganira n'abantu. Sigaho si ubwo buryarya bwawe. Gusa ndakuyobewe. Wibutse kumbwira neza usore ko mubwiye ngo nzajya nteka mu rugo. Hasi Hanso, tubane mu mahoro nyine nk'umuntu nawe ushinzwe imirire hano ujya unyihera ibyo kurya. Ariko nanone umuceri mukeya, inyama nyinshi, ifiriti nyinshi, kandi ujya wibuka gushyiramo utuntu twazwi nyine, ibintu bimere fureshi. Sigaho se kuza utegeka hano ntabwo ari iwawe. Ibyo bintu byose si waba wahashye. Ntabwo ari ukugutegeka mani Hansoni, kandi urabizi ntabwo nagutegeka nyine. Hano se ko n'ubundi wahananze, ntabwo nagutegeka kandi nawe urabizi. Ahubwo nawe ujya unyitaho kandi ndabizi si wanyanga. Nareba igihe bajyana gappa, siba nareba uzageze hano mfashe guteka akabunga. Si wumva se nzajya mpagira rwose nta kibazo. Ko dukora mu gipangu kimwe se urumva ari akanga kandi nawe uzajya unyitaho Hansoni. Ariko nze kwiyemye gappa, tuzagira umuntu uzamenya ibyanjye nawe. Nta Hansoni rwose nawe harabuka ibyanjye nawe ariko se urareba ibintu bitaba biri mu ibanga rikomeye cyane. Siba nareba nyine ndakubona mu kanya uje kumfasha guteka akabunga. Nta kibazo mu kanya ndaje magere tu. Rero nanjye reka njye ndebe utuntu mba nkora hano mu rugo. Genda ugire vuba nyine ndaje. Mbega imodoka. Bite sha? Amakuru. Muganga arizi shaka na cyayigarura ngo amvure ko narwaye. Muganga ni njyewe. Muganga ni njyewe. Muganga ni wowe? Muganga ni njyewe. Umusitageri urimo utangira akazi kandi njye ntabwo njya mvurwa n'abasitageri. Ngiye mwenyuma ntabwo njya mvurwa n'abasitageri. Ndahangiraho muganga ari. Muganga ni njyewe. Ndahangira muganga. Kandi nimbara kabiri uterazana na muganga. Ndakwereka. Muganga ni njyewe. Kugira ngo niba abagore bajye baza hano kabigirizwa nkana. Ntabwo ushobora kunyereka ko muganga ari. Muganga ni njyewe. Ntabwo ushobora kuhanyereka. Muganga ni njyewe. Muganga ni Ntabwo ushobora kuhanyereka. Muganga ni njyewe. Aho muganga ari. Muganga ni njyewe. Mbare gatatu wambwiye aho muganga ari. Utahambwira ndakwereka uko inyoni zambara. Muganga ni njyewe. Muganga ni njyewe. Ntabwo ushobora kunyereka aho muganga ari. Muganga ni njyewe. Ntabwo ushobora kuhanyereka. Muganga ni njyewe. Ndakubwiye ngo nyereka aho muganga ari. Muganga ni njyewe. Utanyereka muganga Muganga ni njyewe. Ndaguterura nkujyane paka unyereza abantu. Ntabwo ushobora kuhanyereka. Muganga ni njyewe. Paka unyereza aho muganga. Muganga ni njyewe. Uramunyereka ye. Muganga ni njyewe. Uramunyereka. Muganga ni njyewe.